Ntangira umwirondoro wanjye. Nitwa Mukanyarwaye Makire. Aba ndi umupfakazi wa Jenoside. Aba mfite impfubyi zanjye enye n'izo ndera eshatu. Njyewe nitwa Joseph Habineza. Nkaba ntuye mu Gasura. Nkaba mfite imyaka 54. Bo nkaba ndi umugabo, nkaba mbyaye, ubu ngubu abana mbyaye nyuma y'intambara, n'abana batatu. Abandi bose bari barapfuye barashize. Hanyuma umugore wanjye nawe yari yarapfuye muri iyo ntambara. Nitwa Kagoyire Beatrice, nari ntuye hano Nyamata. Nta mugabo mfite. Abana nari mfite batandatu, ubu nsigaranye batatu. Ariko ubwo ndumva ari babiri kuko wa gatatu ni umwuzukuru wanjye. Nitwa Safari Jeanne, mfite imyaka 25. Muri famiye yanjye ni njyewe mukuru. Mbese ubwo ni nk'aho ndi responsable wa barumuna banjye. Njyewe nitwa Ndayisaba Emmanuel, nkaba naravukiye aha ngaha muri aka karere. Nkaba mfite imyaka 34. Nkaba mu myaka 34 nkunda akazi ko gucuruza. Ariko si ko gusa nzi, ndi n'umufundi nubaka amazu. Ubwo rero nkaba narafunzwe, nkaba naramaze imyaka 7 muri gereza. Amazina yanjye nitwa Munyerabwe Epimake, nkaba mfite imyaka 43 y'amavuko. Ndubatse, mfite umudamu umwe n'abantu 8, abahungu 6 n'abakobwa 2. Je m'appelle Mira Honora Teofila. Je suis âgée de 45 ans. Je suis mariée, mère de 3 filles. Je suis née à Ruhengeri, c'est au nord du Rwanda, mais je vis à Kigali. Comme formation, j'ai fait le développement. Je travaille aujourd'hui pour le secrétariat exécutif des travaux d'intérêt général comme chargée de suivi et de l'évaluation des programmes. Bese ubundi banyita Mukakarangwa Ernestine. Aba twari naravukaga mu murenge witwa Mwogo mu karere k'Ubugesera, nyine aka ngaka turimo n'umurenge wacu urakitwa Mwogo. Ubwo mbese muri make mu bantu bose twavukanaga nta n'umwe uriho keka njyewe njyenyine. Mbese mu ntambara ikintu cya mbere nabonye abavandimwe banjye bapfa ndeba gutyo. Abavandimwe banjye bapfa mbese bajya kugira ngo banangire n'icyo kimuga, bishe basaza banjye babiri ndeba, babatema umutwe kwawe igihimbo kwacyo bajugunya mu ruzi, bica undi ndeba, noneho nanjye barangije baramfata barankubita. Mbere yo kunkubita ariko babanje kumfata ku ngufu bankorera icyaha cya viyole n'ubukenera ibibazo byose buri gihe. Ubwo ngo birangije bamaze kunkorera ibyo ngibyo byo kumfata ku ngufu icyaha cya viyole, barangije bandamije n'umuti ushobora kwica umuntu, ariko abandi baravuga bati nimuhave kwica umuntu nabi. Ubwo barangije bahise bumvise ko abandi babujije ko umuti wica umuntu ako kanya, bamwe bankubitaga inyundo zihonda mu bizingizi z'amabuye, nibwo bumuga ngira kunkanda amabere, kunkandagira nko ku ruhago, nkuko bakankandagira bati turebe ukuntu umututsi yari ameze mu ruhago kubyara kwabo se bimera gute, nubwo nibwo bumuga usanga bungaruka. Bankubita inyundo zihonda amabuye, ibyo babaga bakurikije imisumari mu mutwe, nubwo ntabwo hakora neza. Ibintu nk'ibyo ngibyo barangije baramboha.
kumboha bakamboyera mu boke nyuma bakankandagira mu gatuza barangije banjurugunya mu ruzi nyabarongo y'igitemba banjurugunyamo bati kabene nabwo cyabatutsi mwisubire muri Ethiopia aho nunda niho mwaturutse ahubwo urumva ko tugwa ngo dusubire nuko nko gushinyagura abaga batu bari baze ko banyishe. Bon, le racisme, ça, c'était vraiment ancré dans le sang des gens. Parce que même depuis l'enfance, là où on habitait, même à l'école primaire, l'histoire, c'était toujours pour montrer la méchanceté des Tutsis. Une race qui n'est pas... comme une race plus intelligente. Alors, une race aussi qui ne doit pas vivre parce que c'était des cancrelats, c'était des pestes, donc qui ne valaient pas la vie, qui devaient mourir. Et à l'école primaire, là où moi j'ai grandi, on était entouré de... des familles Hutu, mais avec lesquelles on a vécu vraiment en bonne harmonie parce que c'était des grands amis de mon père. Et même si je garde de bons souvenirs, c'est en 73, lorsqu'on a voulu tuer les Tutsis, nous, on ne nous a pas touchés parce qu'il y a eu des familles Hutu qui sont venues. Il y a d'autres qui voulaient nous tuer, mais les autres qui nous ont protégés. Ils se réunissaient, ils nous accompagnaient, ils nous prenaient de notre maison, ils nous accompagnaient dans une maison, dans une famille, dans Hutu. Ils savaient très bien là où on était. Les femmes nous amenaient à manger, ils nous préparaient à manger, ils nous amenaient à manger. Et le matin, on revenait à la maison parce qu'ils voulaient nous tuer, surtout les nuits. Et ils restaient à la maison, ils gardaient nos vaches et l'enclos familial. Donc rien n'a été touché. Mais malheureusement, on a grandi dans l'ambiance comme quoi les Tutsis, c'est une race qui ne doit pas vivre, c'est une... donc tout ce qu'on peut imaginer. Et même à l'école, même en classe, les enseignants, et chaque fois, nous, on était des matériels didactiques. On parlait, on enseignait l'histoire et puis on commençait à parler de Tutsi et Hutu. Alors ils disaient, mais monsieur, c'est quoi Hutu? Alors on disait, puisqu'à l'école primaire, notre seule famille était là, on venait me prendre en première année pour aller me montrer en cinquième, pour dire, voilà, un Tutsi, c'est comme ça. Il fait des démarches, il marche comme ça, il s'assoit comme ça. Ce sont des types très intelligents parce que j'étais, du moins à l'école primaire, j'ai été toujours la première de ma classe. Alors, on disait donc que les Tutsis sont un type très intelligent, même vous voyez comment elle est chaque fois la première de sa classe. Donc, c'est vraiment un objet, un matériel didactique pour montrer ce qu'un Tutsi, quoi. Bon. Alors, les camarades, même les enfants ont grandi grandissent en leur parlant d'une ethnie qui ne doit pas vivre, qui a fait une mauvaise histoire de pays qui a... qui a bousculé, qui a maltraité les Hutus. Et voilà, nous sommes arrivés jusqu'en 90, là où justement le FPR a voulu libérer le pays. Curieusement, les enfants de ceux-là qui nous avaient protégés en 73 sont eux qui sont venus nous tuer. On n'a pas compris. On n'a pas compris, c'est ce que je ne comprendrai jamais, même si ça a été un processus. Mais aller jusqu'à faire comprendre à l'autre qu'il faut exterminer tel ou tel autre, je ne comprendrai jamais. Ubundi nitwa Mukarurinda Alice nkaba mfite imyaka 37 nkaba mfite umugabo n'abana 5 nkaba ntuye hano Nyamata nkaba narize amashuri 6 abanza ndetse ukuntu byatangiye intambara yatangiye ku itariki 7
tariki zirindwi z'ukwezi kwa kane muri 1994 intambara itangiye mbese no kuvuga ngo yatangiye kera ariko ubwo nibwo genocide yari itangiye noneho rero ngo habyara imana wari umukuru w'igihugu yapfaga amaze gupfa ngo nibwo bahise batwirukana mu rugo bamaze kutwirukana mu rugo baratwirukankana ubwo nari maze umwaka umwe nimariye nuko noneho rero byumvikanaga ko nasa nk'aho ndi umugeni nkiri umugeni ubwo rero muri iyo gihe nari mfite umwana umwe yari afite amezi icyenda ubwo turirukanka nari kumwe n'imiryango yanjye yose nari kumwe n'ababyeyi banjye bose n'ababyeyi b'umugabo wanjye bose bari bahari ubwo turirukanka twirukanse turagenda tuza kuza guhungira ahantu ku kiliziya twari tuzi neza yuko ariho dufite tuzabona ubuhungiro turagenda turahaba twahabaye iminsi ibiri interahamwe zirahadusanga hari hari abantu benshi cyane ntabona ukuntu mbara sinzi umubare kuko ubwo ikiliziya cyari ikiliziya kinini cyane cyaruzuye twe turasahuka tujya no hanze naho hose haruzura amaze kuzura ubwo habayeho interahamwe zaraje zifite imihoro amacumu impiri baraza basanga mbese ntabwo bazadushobora kuko twari benshi cyane batazatwica ngo baturangize ubwo habayeho ngombwa byabaye ngombwa yuko bazana abasirikare bari bahuruje aturutse mu maprefetire atari amwe araza bazana haza amabisi menshi bazana abasirikare bazana intwaro zose bazana imbunda mbese ibikoresho byose badusanga aho ku kiliziya hamwe gusanga ku kiliziya ubwo ngo hari famiye zanjye zose zari ziri mu kiliziya mo imbere nanjye nari ndi hanze ubwo ndi kumwe n'abandi mfite n'umwana ubwo ngo baraje bahita barahatwika barahatwika kiliziya iragurumana n'abasigaye bakajya babafata gutya bagafata amatora bagasukaho esanse bakabatwika ubwo ngo ni ukuvuga ngo abantu bari bagerekeranye nk'uko navuga ngo ibishyimbo bapakira mu mifuka bari benshi cyane ntabwo nabona uko mbisubiramo ubwo njyewe uburyo naharokokeye aho hantu ntabwo ariho bahise bantwikira nari ndi hanze noneho batwitse ni imana yonyine yahise turirukanka nikubita ahantu mu rutoki mu bishyimbo ibishyimbo byari byarakuze bigera hejuru njyamamo mpetse umwana ubwo imiryango yanjye yose babatwikira aho ngaho bahiriye aho ngaho barapfuye nuko noneho rero ubwo umugabo wanjye nawe yari yirukanse yagiye n'abandi ababashije kujya bari bari hanze bose baragiye noneho rero abari bari aho ngaho hasigaye hanze bamwe barahaguye ab'imana irokoye baragenda abari bari mu kiliziya mo imbere ni kiliziya ni ahantu bita intarama niho narokokeye nuko noneho rero ubwo ngo aho hantu mu bishyimbo maze kugwa mu bishyimbo mu gihe bagitemagura aho ngaho ahantu bamaze gushira aho ngaho hasigaye interahamwe n'imirambo gusa ubwo ngubwo bamaze kugenda mva mu bishyimbo numva induru n'imiborongo y'abantu batapfuye ngo bahwane ubwo ngubwo nari nkihetse umwana ndagaruka mbonamo abantu bamwe bacu bapfuye barangije nabonye bisa nk'aho birenze numvaga byarangiye mbona ni njyewe ngenye n'usigaye wari uri aho ngaho ubwo ngubwo nta kindi kintu nakoze nahise mpagarara aho ngaho mirambo mbura ukuntu nifata mbura uko mbyifatamo mu kanya gatoya ngiye kubona mbona hagenda haza umuntu umwe baje kureba abantu babo basigaye mu kiliziya tangira ku munsi wa mbere bwo ndabonaga ari ibintu bisanzwe nkavuga ni ibintu wenda bije ko byatangiye turi ahantu twe tutabona abantu bicwa tukumva ko ni intambara ariko ku munsi wa mbere bwo ntamenya ko abantu bari kwicwa nkumva ko ari intambara nk'uko byarashize imyaka igira ngo igera kuri itatu intambara itangiye mu Rwanda twumva ngo intambara zirabera aha n'aha ntabwo numvaga ko ishobora kugera aho nk'uko nabibonye ntabwo nabitekereza nk'uko nabibonye nko ku munsi wa mbere bwo tutaragira igihe cyo gusohoka mu mazu duhunga twihisha twumvaga tukiri mu mazu twabonaga ibintu biza bigahita birangira uwo munsi bitazatwara igihe kingana gutyo cyakica abantu bangana gutyo ubwo navuye ku kiliziya ngeze aho hantu mu Masaka ngiye kwihisha abahansanze ntawantemye babaye nk'aho babwiranye baje ari nk'abantu ntabara bagera nko ku icumi n'abandi umwana nari mpetse nibo bajishuye bamuryamisha hariya bose basa nka kurya ubona imbwa iba igeze ku kintu cyapfuye bagiye kurya
umwamva aho ndajya aho umwamva aho ndajya aho bageze aho bandwanira hejuru bakururana bamaze kugenda ndakamba kamunegena mfata umwana aho bamutaye ndamukikira na wa mwana ndi iruhande yari yihishe bugufi aho ngaho ku buryo ibyo bakoraga byose abirora hari ahantu hari urufunzo hakurya rurimo uruzi rwitwa Kanyaru wageragamo hahoraga umwuzure no mu kwa kane imvura yaragwaga nta umuntu n'umwe watinyuka kwinjiramo n'umunsi n'umwe ahubwo twagendaga gusa nk'aho tugiye kwiyahura hari harimo uruzi rurerure cyane rwitwa Kanyaru umwuzure wari uruzi rwa ruzi ruramena ariko turanga twinjiramo kugira ngo tubone duhunge imihoro n'amasasu n'ibindi byose ko byari bimeze gutyo ubwo ngubwo abasirikare ntibatworoheye bararushya badusanga twari twirirwa mu rufunzo byageze nimugo bakadutera bakadusanga ku mashuri ngo gukiriza byari byararangiye nyine bibuze natwe dutegereje tukavuga ati natwe twapfaga natwe nta kintu tumaze ubwo twarirukanse iminsi yose turirukanka abantu bose badushizeho nkihetse wa mwana bimaze iminsi yose byagiye bibaho twari tubyuka saa kumi n'imwe za nijoro zamujya gucya tugafata urugendo twagendaga urugendo rw'ibirometero bibiri kugira ngo tugere aho mu mazi tugenda tukirwa twicayemo nta kintu twaryaga nta kintu twanywaga tubaho gutyo noneho rero ku itariki 29 ubwo abantu bose barashize ubona ari kamwe nuko noneho bigeze ku itariki 29 rero nibwo bantemye baraje noneho rero baza ari igitero cyakene ntabona uko mvuga gifite imihoro mbese ubwo ngo ni ukuvuga ngo batabaje amasegiteri imirenge yose harimo hakurya iyo ngezamuyenze nayo sinzi n'aha ntabwo muhazi noneho rero baratabaza baraza bati noneho rero abasirikare babonye ko abantu bamaze gushira noneho rero hasigaye namwe nimwe ndwarize ubwo twageraga mu rufunzo kajugujugu ikaza kureba yuko twashize ubwo ngubwo yaragendaga twayakubona tukabona haje abandi bantu baruta ba bandi ejo nk'ejo badutemye ubwo ngubwo bamwe abakecuru n'abasaza babashaga gupfa bishwe n'inzara batabagezweho n'imihoro abandi bose bari barapfuye barashize natwe turyamaho ngaho mu mazi kuri izo tariki 29 rero ubwo baraje ni ukuvuga ngo muri iki gifunzo twabagamo hari hasigaye harabaye nk'ikibuga cy'umupira nta muntu ibifunzo ibintu byo mu gishanga byose byari byarashize noneho hasigaye hari ibintu by'isayo ku buryo winjiragamo gutya wakarajyamo gutya ibyahara byose bikazajya gusanga ukavuga ati byose ni ugupfa no gupfa icyangombwa ni uko ntagiye kwiyahura ukagenda wabona ibintu by'isayo ukabyicaramo gutya nuko noneho ukazana ibyatsi gutyo kwiyorosa wagira amahirwe ntibakugereho baza noneho rero bakarasa amasasu na kajugujugu zikaza zigatwika kajugujugu yaza gutwika bagakubita ibintu byamanukaga byaza biza gutwika bigakubita muri bya bisayo ntibyake bikazima uwo gihitanye kikamuhitana uwo usigaye agasigara nuko tubaho gutyo izo tariki 29 zigeze noneho ngo baraza ari benshi cyane ku buryo navuga ngo izo tariki nibyo ni ibitero bibiri byabayeho noneho intambara ihita ihagarara noneho rero igitero cya mbere cyo ku 29 z'ukwezi kwa kane kije kiyogeza aho ngaho baragota hose ko harimo n'abantu nanone ubwo ngo bahungaga kubera ko intuza inkotanyi ngo zari zimaze kugera hafi aha ngaho muri Nyamata ariko ahandi ni kure cyane ntabwo wanahagera nk'amasaha nk'atatu kandi ugenda mu modoka nuko noneho ubwo baraza noneho rero ubwo inkotanyi ngo zari zigeze hakurya mu bice by'inaha ngaha nuko twebwe nta n'umwe twari tunazi n'iyo biva n'iyo bigana noneho rero ubwo nabo baza bahunga bari benshi cyane bahunga nabo bagenda ko babumvishe amasasu ngo y'inkotanyi avuga nuko ubwo rero baraza baragota urufunzo rwose bavuga bati ubusigaye bwose mu bukumbakumbe n'ubundi natwe ntibarane turamuka duhunge nta kana kamwe dusize inyuma ubwo ngubwo baraje basanga ahantu nari nicaye ni ukuvuga ngo hano hari Akanyaru uruzi rurerure cyane noneho hano haturutse interahamwe igishanga nacyo hari isayo gusa ku buryo benshi bagwagamo bagendaga bagiye kwihisha bagahita barigitamo bakagenda bikarangira noneho basanga ahantu nari nicaye nari ndi kumwe na murumuna wanjye twari twasigaranye ndi kumwe n'umwana nari imbere nyina wabo nkikiye n'umwana noneho rero baraza bamaze kuhagera barambaza baraza baba bati turakora iki ahangaha ngenda babwira nti icyanzanye ahangaha se ntabwo mukizi bati rero bati kugeza kuri ino saha tugiye kukwica leta yanyu yarabatanze turakwishe kandi birarangiye waberaga icy'umututsi ndavuga ngo ntabwo ari ngewe wiremye ngo Habyarimana nimwe mwamwije ndavuga ngo Habyarimana njye ntabwo muzi Habyarimana ni perezida w'u Rwanda ngo nimwe mwamwije ndavuga ngo njyewe ntabwo muzi
none here baba ngo none kugeza kuri no zina saha rero ngo tugiye gukwita ngo tegure baba ngo umugabo wawe ari henda avuga ngo ntabwo nza ahantu ari barangije none here ubwo ngo haje abantu benshi cyane igitero kinene kiruta isoko rinene cyane hari umuntu umwe wari ufite impiri irimo imisumari ni igiti babajije kinene cyane gifite imisumari arakinkubita hano gutya mu mutwe nubu ngo harimo ikintu kimeze gutya gifukuye bijya bingaruka bikambera ikibazo kirekire cyane inshuro nyinshi mpora kwa muganga bakubitamo hano numva ko birangiye ndunama bakubita n'ahanga hano inyuma ubwo ngubwo umwana nari imbere nyina wabo abavugije indungu ngo baramwije ngo nubona n'insigaranye baramwije amaze kuvuza induru nabo bahita bamukubita impiri bamuta aho ngaho baramutema bamuta aho ngaho ndabibona ko apfuye kuko hari abantu benshi ubwo twari twijanye aho hafi barabicaga numva batemagura nk'utema ku ibagiro nuko ubwo ngubwo noneho rero ngo uwo baratambutse haba haje abandi bantu benshi cyane mbona ngize ikibazo cyo kujya mbona n'abarebe noneho ndagije ndaryama mfata umwana muryamisha hano gutya maze kumuryamisha ku kaboko noneho rero nahe ndahumiriza kuko bari benshi cyane noneho rero uwa mbere uhatungukiye araza antema akubita umuhoro ahangaha maze akubita umuhoro ahangaha akubita icumu hano nitunguka hano ahangaha noneho rero ubwo ahita anyambura umwana amanyambuye umwana amuterera hejuru nubwo umutaje wongera agaruka ahita amugaruza umuhoro gutya mucamo kabiri igice kimwe kigwa hari ikindi kigwa hari ndimo ndabireba noneho rero ubwo uko mbibonye gutyo noneho rero ubwo numva ntayo mutwe sinzi uburyo batemye akaboko ntago mbizi nagiye kumenya ubwenge numva kavuyeho ubwo ndagumya ndaryama aho ngaho harimo mvirirana igice kimwe cy'umwana kirimo kuririra hariya ikindi byo byarangiye kuko ubwo ha mu rufunzo twasigaye bahasigaye ngenyine hari n'abandi bari bahasigaye benshi ariko ari imiborogo kuko nyine yari imiborogo gusa nyine nuko ubwo rero hashize umwanya ubwo mbese baraza gutya banyambukira aho hano gutya mu gatuza hano hose sinjya mba muzima mpora numva mfite imvune hano gutya mu gatuza hano na hano ku rutugu bakubiseho impiri nuko noneho bankandagira aho bagenda bakandagira baragenda ubwo hashize umwanya ngiye kumva numva haje umuntu w'umukecuru aramukomanga ngo ngiye ngo uracyabaho ngo yiba badatawe ngo uracyabaho ahita afata igitenge ubwo narinziganye nambaye ubusa nta mwenda n'umwe narinziganye kuko yabaye inyambuye ahita afata igitenge yari yambaye ahita ahambira mu bya bice by'umwana umwana wari ugize bari baciyemo kabiri nuko ubwo ngubwo amaze kubihambiramo arangije ahita ambyutsa amaze kumbyutsa noneho rero ahita afata igitambaro yari yambaye mu mutwe ahita agihambira gutya arahambira ku kaboko amaze guhambira ku kaboko ubwo ngubwo arampagurutse arambwira ati hangare tugende ati ntese tujye hehe ntiwangumijije aha ngaha ko byarangiye ngo tugende ngo tujye umusozi ngo ningire amahirwe ngo ndabona umuntu umfasha gushyingura umwana nitwa Habimana Edison Bahimba Central Africa nkaba mfite imyaka y'amavuko 23 nkaba ndi umuhinzi nkaba mfite umugore nta mwana turabona njyewe 94 94 nishe hejuru y'abantu hejuru ya 80 hejuru ya 80 kuvuga mu ijana muri 90 mu gihe nari ndi kwica uwo mwana numvishije muri njyewe hari igihindutse muri njye ni ukuvuga ngo nahise numva umubiri wanjye mu maraso habaye nk'uwabafashwe n'amashanyarazi numva amaraso hari ikizengurutsemo numva kandi no mu mutwe wanjye hagiyemo ubugome ibyo ngibyo simenya ahantu bigiye bihita bikuvamo byari byamvuyemo urukundo ibyishimo byari byamvuyemo ubwo mpita nyine nkora jenoside gutyo mu gihe cy'ubwicanyi bwa jenoside njye nishe abantu 14 mu rugo rumwe ndongera njya mu rundi rugo nicamo 3 njya ahandi mu rundi rugo nica mu umwe
mungo eshatu nishe mwabantu kumwica kwacu kubica kwacu naba bitwoheje natwe tumaze gukurikiranamo inyungu tugiye kubonamo zerekeranye n'imitungo basize ugafata ku muntu ugahita umwica ukongera ugafata undi ukamwica ukagira nk'abantu nk'icumi nka makumyabiri gutyo urabona ko nyine intambara yarateye kuri ako gasozi kwacu iteye kuri ako gasozi kwacu noneho abantu b'interahamwe baraza bamaze kuza noneho bateye kuri uwo musozi w'iwacu abantu bari bahari bahungira iwanjye bamaze guhungira iwanjye noneho hanyuma urabona ko imvura yagwaga ari nyinshi cyane harimo abari bahetse abana harimo abari bafite mbese abana batoya ariko mbirebye nsanga abana baza kuba banyagirwa ku musozi ndababwira nti mwese muze muhungira iwanjye icyo gihe rero baraje bahungira iwanjye igihe amaze guhungira iwanjye noneho ubwo ngubwo nkabashakira mbese ibyo kurya abadafite ibyo kurya nk'aho ngaho nkabaherekeza tugashobora kuba twajya nko mu mirima yabo tugafatayo nk'ibyo kurya bakaza bagateka noneho bakaba babona ibyo bagaburira abana ariko igihe cyarageze noneho igihe kimaze kugera ubwo ngubwo interahamwe zashatse kuza gutera kuri uwo musozi kuko ariho babonaga hari hahungiye abantu benshi noneho hanyuma tugerageza kuba twafatikanya nabo dushaka kubarwanya dushatse kubarwanya noneho ubwo ngubwo bararebye basanga twabananiye ubwo ngubwo nibwo bagiye guhuruza abajandarume abajandarume baraje bamaze kuza noneho bageze aho ngaho mu kabuga nyine aho izo nterahamwe zari ziri noneho ubwo ngubwo barababwiye bati ni mugire mutya muryame bararyama bamaze kuryama noneho hanyuma bo besitara imbunda mbese nk'uko pareyi yesitaye noneho twebwe ntitwabimenya ubwo ngubwo twari turi ahantu ho mu gahinga noneho baje kurekura za sitirimu bamaze kurekura sitirimu sitirimu yaraje yitura hagati yacu yitiwe hagati yacu bamwe bapfira mbese aho ngaho urabyumva noneho abashoboye kwirukanka barirukase ubwo rero igitero cyaraje kinsanga mu rugo hari hubatse mu buryo bw'urupangu baraza rero baragota bamaze kugota bamwe binjira mu rugo baraza bansanga mu rugo barambwira bati nta kindi tukubaza turakubaza uriya mugore wawe w'umututsikazi kandi ntutubeshye harimo twamubonye musohore umuduhe tumwice ngerageza kuganira nabo ndabinginga ndababwira nti rwose mwe kumfakaza mwe kunyicira umugore bati nonono bati iki gihe si byo kwigisha ibyo gusenga byarangiye tugomba kubica leta yabaduhaye ubwo bageze iwanjye noneho babona ko turi buze mbese kuza kubarwanya bafashe sitirimu nabo nayo bohereza iwanjye sitirimu izatura inzu maze gusatura inzu ubwo babaye bakigira aho ngaho noneho hari inka yari iri mu rugo iwanjye noneho iza gusohoka isohotse ijya mu masaka ijya mu masaka ngenda ngiye kuyigarura noneho igihe ngiye kuyigarura ubwo ngubwo narayigaruye nyishyira mu rugo ngiye kumva numva igitero kirazamutse hepfo ubwo ngubwo baraje bamaze kuza bashatse kugira ngo binjire mu rugo iwanjye noneho ubwo ngubwo nafashe umwe mbese ndamusunika nk'uko nagufata mbese nkagusunika noneho ukaza gusitara ku wundi noneho ukitura hasi noneho yituye hasi ubwo ngubwo barahagurutse barambwira bati uyu nguyu afatikanyije n'inkotanyi none icara hasi ubwo nicaye hasi ngira ngo ni ikindi kintu bagiye kumbwira ubwo ngubwo bafashe agashoka kamwe k'abasirikare nyine bakubitira mwene hano bamaze gukubitira mwene hano ngiye guhaguruka mbona hasigaye iyi mitsi ko ari ibiri ubwo nahise ndikubita hasi maze kubikubita hasi ubwo ngubwo bo bafashe ntuza umupanga urabona ko uru rutoki nyine bari bararutemye urabona mwene hano bashaka kugira ngo bashemo intuza umugongo bashatse kunca mu mugongo nashoboje akabukanyama gutya nkinga none intoki maze gukinga intoki ubwo intoki zikingira umugongo niho hanga inyuma nyine hari igikovu kiri mu mugongo noneho hanyuma maze kukikingira ubwo umupanga ufata ku mugongo ariko ntufataho cyane ubwo ngubwo
babonye ntapuye n'ubwo ngubwo bagize batya bafata ubuhiri babungubitira mwene hano mu mutwe babungubitira mu mutwe nkanuka amaraso mbese mu mazuru no mu kanwa ubwo numvise ahari ku musozi nyine nk'uko waba uhagaze nk'uko uhagaze nyine gutya ahari haruguru numvise bicuramye bisa n'ibigiye hasi mu kabandi ubwo nani ngiye gupfa mbese n'ubwo ngubwo hari hari umuntu wari uri haruguru y'iwanjye abatera amabuye bo bazamutse bamukurikiye bamaze kuzamuka bamukurikiye noneho sinzi ukuntu ubwenge bwaje kugaruka noneho ngira gutya ndakururuka ndagenda ndyama mu mverege maze kuryama mu mverege ubwo igitero kindi cya kabiri cyaje nicyo cyaje gikura abantu mu rugo iwanjye mbese kigenda kibica urusorongo bon hanyuma ubwo igihe bari bakomeje gusigana gutya imana yampaye ubwenge sanga nta gukomeza kujya impaka nabo mbona bafite ibikoresho imihoro amagrenade iki byose ndebe umuntu wasaga naho abakuriye kuko bakoraga amayeri bakazana abantu bakure udashobora no kumenya neza bo mu yindi sekiteri aba hafi yawe bakajya ahandi bakakurana gutyo ndebe umuntu usa n'ubakuriye muri bo mushyira ku ruhande ndamujyana mushyira hepfo namubwira nti rwose urabona kunyicira umugore mugasiga abana be nari mfite abana ngira ngo bane cyangwa batanu mugasiga abana be mukansiga murabona tuzabana neza muri uru Rwanda tugira amahoro mwebwe tereka rero mbabwire tereka mumbwire ikindi kintu mushaka bari cyumva ariko umugore wanjye mumwihorere baramwira ngo nimbahe amafaranga njya mu nzu nzana amafaranga ndabahereza bahita bagenda icyo gitero kigeze ku muhanda kubera ko bari abantu benshi amafaranga bamakeye abandi bazana n'umujinya mwinshi baravuga bati noneho twebwe ntabwo baduhaye duha amafaranga n'utayaduha noneho natwe tumwice turabizi ko ahari nabo mbahandi baragenda igitero cya mbere nuko cyagiye hari impamvu yabinteye ngewe ubwanjye mbese abatutsi bakitangira guhigwa haje iwanjye abantu bari nka 15 b'abaturanyi mbese batuye iruhande rwanjye bahahungiye igitego kiza kubahiga ngo kibahicire ngerageza kwanga no kubahisha ahubwo nemera kubakurikira iyo bagiye mu gitero handi ngezeyo rero kuko nakingiraga bari mu rugo twicaye abantu ku buryo nahe nahindukiye ahubwo nkohereza umuntu ngo aze ashakishe ukuntu abahungisha kuko bahise bangarura kunsaka ubwo abantu dusanga bagiye n'icyo cyatumye njyayo kuko nagiye umunsi umwe ntabwo nagiyeho kabiri ariko ndabyemera kuko naguye mu cyaha ariko ntagambiriye ahuko nabikoze abantu nkabikora nabicanye nubwo ntakubise bwose ariko nanjye nari umwicanyi kuko nari mu bandi bicanyi ntabwo ari ubukwe nari ndimo kimwe n'abandi bantu bazaga mu rugo kwihisha tubashakira ubwihisho nari mfite twari dufite tuwarete yari icyuzura batarayitumamo ijoro ryose twiga amayeri ijoro ryose tujyamo uko bacukura tuwarete n'agasuka gafite umuhini mugufi tujyamo turacukura ducamo shambure yabayemo abantu barindwi barokokeramo intambara yose aho niho babaye abantu barindwi muri iyo tuwarete bakavamo bakaza bakarya bagakaraba bagasubirayo tusa abantu barindwi niho barokokeye hari abandi babiri barokokeye iwanjye bo ntibayibayemo bagendaga bihisha bakaza bakarya bakagenda bihisha bakaza bakarya ariko abo nibo baharokokeye ongewe wahishe uwamishe mu ntambara yamishanye n'abandi bavandimwe banjye babiri twese na mama baza kwa mukura nyine baramwica ariko turabana niwe mubyeyi wacu n'ubundi ni nawe wanakingiye aranansura nta kibazo adusura nk'abana mbega asa naho yabyaye mu nda ye nubwo ndatatugerera ku by'abana yibyariye ariko aragerageza akadusura akatuganiriza akaza akaduhumuriza gutyo kubera ko hari umuntu wampishe aza kunshakira ubwato injya muri Congo impura n'abandi noneho nabo bagiye bahunga twahura tukaganira nkagenda nzi ko ari njye ugiye genyine cyangwa ari njye wahuye n'ibyo ibibazo genyine tugenda duhura n'abandi
bigenda bimfasha bimpa kamurare bitewe nabo twari turi kumwe ibyo nakoraga byo guhisha abantu mu byukuri nta kizere nari mfite cyaho nzusiriza ikivi nta bumwe nta communication nta tuma naho nari mfitanye na FPR nta nubwo narinzi ko FPR iriho nta nubwo narinzi ko abo bantu mpisha ndumva bizagira iherezo kuko bavuga kwica bakaza bakavuga ngo ariko sha ngo uzibeshya ngo aramusigarana ngo tuzamuhanga murye donc numvaga nikoreye umutwaro ntazagiraho aho nkikira ntazagiraho nturize ntabwo nari nzi FPR ntabwo nari nzi ngo izamfasha ntabwo nari nzi ngo nzayibaha donc icyo kintu numvaga nikoreye umutwaro ntafite aho nzabutura isomo navanyemo ntambara mu byo niti ntambarana nabonye isomo nakuyemo nkuko abanaga abantu batwica kandi twari duturanye numva ko ndetse nakuyemo isomo ry'uko nabonaga hari batwica batadushaka ari uko tutari duhuje ubwoko numvaga nta kindi numvaga baduhora ubwoko nta kindi kuko icyo gihe bicaga bashaka uwitwa ubwoko runaka iyo mbonye nk'umuntu twari duturanye ukabona umuntu mwahanye amata amazi iki ni uje iwanyu arabatemye ntacyo mupfa ibyo birambabaza ahubwo le pouvoir en place qui était en place au moment du génocide là ne faisait rien pour beaucoup de gens parce que les gens là quelques-uns étaient déshumanisés les autres là étaient c'était eux les êtres humains et les autres là étaient des êtres haïs déshumanisés c'était comme des animaux alors vous comprenez là quand on tue un animal on n'est pas puni mu kwica abo bantu 14 rwose ntabwo nabangaga ariko nkimara gufata umupanga numvaga nshaka gutwara ibyabo kuko nari umukene ngira ngo nkire cyewe mbona igituma jenoside yabaye muri uru Rwanda ntabwo byabaye kuvuga ngo wenda ngo namoko ni iki mbona byarabayeho nk'ibintu by'ishyari byaje mu bwoko bw'ishyari habaho n'ubuyobozi leta mbi habayeho inda nini habaho na leta mbi hagira n'abayishyigikiye nicyo mbona cyaba cyarabiteye naho ukuntu wabonaga abanyarwanda babanye benshi barashakanye barabyaranye ntabwo njye nari nzi nk'umuntu urabona nari nzi ubwenge ntabwo nabonaga ko bishobora gushoboka ko abantu bakwica abandi ngo babamare iyo abaye rejo muri 1994 ubwicanyi bwo bwabaga nyine bukorwa n'abahutu babukorera abatutsi nanjye nagiye mu gitero ahantu twicaye abantu batandatu imwe nagize n'urundi ruhare ku mutungo hari ibintu nasahuye by'abantu ibyo byose rero siko nabyicujije nkumva bimbabaje bitazanongera kubaho ariko ndabyemera ko byabayeho ubundi ibyo bintu kugira ngo bikorwe benshi nkatwe abasore cyangwa se babakene twese abenshi twari abakene abenshi twari abakene noneho bariya bategetse bo hejuru niho batubwiye ati mwice bariya abantu muzafata imitungo yabo tuzabaha amasambu tubaha imirima tubaha intoki tubaha amazu yabo noneho nawe ejo uzabe umaze kugera hejuru najyaga mu bitero kubera ko ryari itegeko iyo utajyaga mu gitero barakwicaga bavuga ngo uri inyenzi nawe jenoside yagize ingufu kubera ubuyobozi n'abasirikare bari babirimo batora n'abantu ku ngufu byose ni iki kubw'ibyo rero ngira ngo urugero natanga nk'ibutare prefegeze gukoresha inama wari prefe aravuga ngo bantu ibindi hayo ubutare n'umuntu wabaga wifashe
baramutwaraga ku ngufu byararangiye nyine bakajya bavuga kumva baravuga ngo nta mu nyarwanda wapanze kwica umuntu ngo ibyo byakozwe n'abazungu tukabifata gutyo ngo n'abazungu babizanye ngo umuntu nashaka ajya babarira undi nuko twabifashe nyine bwo ariko nta muzungu waje mu rugo rw'umuntu ngo amwice umuntu yishwe n'uwo baturanye ubundi biya bintu by'ubwicanyi ahanini byatewe no gushaka gukira muri twebwe nk'abahutu ushaka kwica mugenzi wo kugira ngo utware ibye cyane nta n'ikindi kwari gushaka gukira kugira ngo utware ibye kandi ukabona na leta bifitemo uruhare ntishaka guhosha ibyo bintu none ukavuga uti nimwica ngatware ibye leta ntizampana nicyo cyatumye abantu bashira mbese kukudahana no gushaka gukira ko abankoreye ikibi mbese kuba njyewe sinabagira nabi cyangwa se nabagira nabi oya kuko mwe nibyo wa nkoreye ikintu kimwe mbese akaba yarashiye nk'aka kaguru uretse ko uramutse umwifurije ikintu kibi nanone waba anta udashatse ubwiyunge mu nk'uko urabona ko ubutegetsi buri ngubu burashaka ubwiyunge ni ukuvuga ngo ubu ngubu kugira ngo mve muri gereza narireze nemere icyaha nsaba imbabazi ku bacikacumu bari hanze ku miryango yabo se yarokotse na leta y'u Rwanda imbabazi ndetse n'Imana kubera yuko ngiyewe ku giti cyanjye uyu muntu avuga ku giti cye ntago ngiye nareka kubabarira ngo akaboko kazagaruke ntabwo nababarira ngo imiryango nabuze ngo uzagaruke gusa ku icyangombwa ngiye n'icyanatumye nanababarira ngiye narakejejwe ngiye nizere Imana kandi nkanayisenga ngiyewe n'ikinatumana nabababarira mba mu nyangamugayo za gacaca ngewe iyo umuntu aje akirega akavuga ibyaha bye atabeshya adace hirya no hino akabivuga gutya numva nduhutse mu mutima nkumva ngewe n'abantu aho bava bose nge numva narabababariye ndicuza cyane ndicuza kuko n'ubu turi mu manza za gacaca ndumva ndi mu bambere batanga ubuhamya bugaragaza ibyabaye kandi ngerageza no kumvisha abantu ko ntawe ugomba kugira ikintu ahisha ko biriya bintu turamutse tubihishe n'ubundi byakomeza mu mitima y'abantu kwa genocide yabita tuvuyemo ariko iyo uvuze ibyakubayeho umutima wawe urakinguka emwe n'uwahe mukiye nawe akumva ko ntacyo mukinze nawe akamenya uko byagenze akamenya amakuru y'impfu zabe kandi kumva ko bitagomba no kongera kuri njye ntabwo njya mbwiyumvisha nta nubwo nzi ko bunabaho ko ntabyo njya mbona nta butabera bubaho ko ntabwo umuntu yakwica undi ngo nawe mwice ntabwo numva ari ubutabera kuri njye kubera ko umuntu ubwo ariko niyo yaba ari umunyamafuti niyo yaba ari umunyamakosa niyo yaba ari umwicanyi numva urupfu rudahanishwa urundi ariko kuri njye ubutabera numva njye ntabubaho ntabwo pe kubera ko abantu bo ubwabo ku giti cyabo nta butabera bagira numva Imana yonyine ariyo yagira ubutabera kuko ariyo nizera les gens aujourd'hui ils disent, parce qu'on libère beaucoup de gens, et dans les témoignages qu'ils font, ils disent « Écoutez, on a demandé pardon à l'État, comme si on avait tué l'État, et au président de la République, comme quoi on avait tué le président de la République, et à tout le peuple rwandais, et à l'humanité tout entière. » Moi, je ne suis pas l'humanité tout entière, moi je m'appelle Jean-Pierre. Je ne suis pas un État, je suis un individu. Je ne suis pas non plus président de la République. Donc, pour que, par exemple, je pardonne le tueur de ma famille, il faut qu'il vienne me demander pardon. Je n'irai jamais chez lui dire, écoutez, je te pardonne. Il faut qu'il vienne vers moi et qu'il me dise exactement dans quelles conditions il a tué les miens. Et là, je le pardonnerai. Akaza akabikubwira atakubeshya uravuga ugaturiye ukavuga uti none se ko byabaye ntateze kugarura abanjye
byonyine yakubwije ukuri kurenza ubu kubeshya umva bikunyuze umuvuze uti nta kibazo ukamubwira uti byibura wugize ubutwari bwo kubimbwira umva umubabariye kurenza umva umubabariye kurenza wa wundi utarabikubwiye cyangwa akakwangira ko ntacyo yakoze umva wamubabariye kurenza ba bandi bandi kuko yaramishukiye arambwira ambwira uko yabisha ambwira uko byagenze aranahanyereka ubu nicyo gikorwa tumaze iminsi tutaburura amagufwa tugira ngo tubashyingure byatumye rero nishima kwa gupfukirana mu mutima kwa guhora mbabaye numvise bibaye nk'ibigabanutse kandi numvise nge nahise mukunda pe gusaba imbabazi kuri ye birakimariye emwe bikimariye nabo twahemukiye Jewe nkiri muri gereza nandikiye abantu barebaga n'icyo kibazo bacitse ku icumu narabandikiye mfunguwe nabwo ndongera mbajya imbere basaba imbabazi ibyo byose ndarabikoze kuri jewe numva mbohotse numvise mbohotse kuko ni ubutwari ibintu byo gusaba imbabazi ukinyuza kwa koze icyaha ndetse ni bakeya babitinyuka biravuna cyane kwanza ukitonda birakugora ukareba ahantu bihera ari kugenda ugerageza gake gake noneho bikakuzamo gatose imbabazi njyewe ubwanjye naribabariye kubera yuko namajije kumva yuko ibyo navuze nakoze byose bibi by'ubwicanyi majije kujya gusaba imbabazi abacitse ku icumu b'imiryango nahemukiye nkajya nkasaba inkiko gacaca imbabazi numvise mu mutima wanjye wararuhutse numva naribabariye kuri jyewe ubutabera numva bwamana kandi bukanambabarira kubera ko bubayeho nanone simpanwe nakumva ko nta ngaruka ibaho y'icyaha kandi nanone bumpannye si bukame igihano ntarangiza ntabwo nazabona uko ayo mateka nyabwira nk'abana nzabyara cyangwa se abandi nzaba nagira inama bwarangiritse ubuzima bwanjye ko nagiye muri jenoside bwarangiritse kuko byari ibintu by'ubujije iyo mbimenya ko ari uko byangendekera simana nagiye mba naragumye n'umunze na kanwa n'icirwa narabwangije byo kuko nataye igihe cyinshi muri gereza ubundi ikintu gikunze kuntera ubwoba niyo numva inkenjuro nyinshi cyane ikintu gikunze kuntera ubwoba niyo numva bakunze nko kuvuga nk'abantu baba baranze nko kwirega bakanga mbese bakajya bakomeza kuzana ibintu by'amacakubiri nkategereza yuko intambara ishobora kuzongera kugaruka kuko niyo hakomyeho akantu gatakavuze induru mpita numva umutima undihumba ngize ubwoba bwinshi cyane ikintera ubwoba kimbaho na buri gihe ni interahamwe zatugiriye nabi muri 1994 zingirira nabi zirantemagura zintera ubumuga zirambohoza mbese bantera ubumuga butajya bunciraho kuko kugeza n'uyu munota buri joro iyo ibikomere bimfasha bikandya mu mutwe ku maboko mu kibero ahantu hose bagiye banyangiza ndashavura ngahora ntekereza ba bantu bangiriye nabi kandi byongeye na n'uyu munsi bakintoteza bakenyereka ko n'ubundi bashobora kunyica igihe n'isaha yose ikintu mu buzima bwanjye ikintu kintera ubwoba ni uko aho nyuze abacitse ku icumu aravuga ngo kiriya cyaranyiciye nagera hariya abo twakoranye ubwo bwicanyi nabo bati kiriya cyaradushinje mu buzima bwanjye rero icyo kintu kikaba kintera ubwoba nkaba ngenda aho nyuze numva yuko bari bunyice byanze bikunze ikintu cyane gituma mbese n'ikibazo kiba
kigakomera no gutanga ubuhamya muri gacaca noneho ababigizemo uruhare mu gatahana kandi bari bukugireho ingaruka mu mutima wanjye ntago harimo umujinya burya umujinya n'agahinda birane umujinya n'agahinda biratandukana ariko njyewe mfite agahinda kuri leta ya mbere ya Habyarimana cyane cyane kuri bari abategetsi badutegekaga kuba baradutoje kwicana tukajya mu bwicanyi niho ahantu hari ahantu ngereraho umujinya mbega cyangwa ngereraho agahinda hari ikintu kintera agahinda umujinya kubera ko namenye Imana usa n'uwagabanutse ariko ubundi cyane ko dutuye hagati y'abantu batugiriye nabi kandi ugenda uhura nabo mbe urugero umutwishe umututsi kandi niwe benshi niwe duturanye kandi iyo tuburana nabwo muri gacaca cyangwa se mu manza iyo umubonye wumva uburakari urabyumva na afite ababyeyi afite abavandimwe afite inshuti we ntugire uwo muvugana urumva ko ubwo burakari bugomba kuza ari kuryihangana kuko bigomba kubaho ubwo niko Imana yabitekereje urwango nigeze ndugira hari icyo bita kamere ibyo ntibigomba kubura mu buzima bw'umuntu icyo twita umuntu iyo umuntu yaguhemukiye ntubura kumwanga ntabwo rero ndi umumarayika ibyo ari byose umuntu ni umuntu uwo ari we wese kamere muntu rerebaho iyo umuntu aguhemukiye ntumukunda ntabwo nabuze kutaba sinakubwira ngo narabakunze ntabwo nabakunze n'ubu harimo bamwe ntakunda none uyu munsi simbakunda nk'uwo nakunze ni nk'uwo wansabye imbabazi nk'abandi rero none uyu munsi simbakunda kuko mbatinya iyo utinya umuntu utamukunda nk'ubu nuko tubanishijwe n'itegeko ariko ndamutinya nawe akantinya kubera itegeko kuko azi ko yenda ashobora kungira nabi akagira muri make umuntu icyo bita umuntu kamere ntibura yagomba kuzanyakira mu ijuru ku bwanjye kuko hari aho bavuga ngo iyo wicujije ku byaha wakoze ibyaha byawe byose birera nka sheregi bikera rwose bigahanagurwa kuba naragiye mu bwicanyi ntabwo ari cyo cyatuma njya mu muriro ariko narabyicujije muri jyewe narabyicujije bisabira imbabazi ubwo ntabwo rero nta cyaha nkibaraho naragikoze ariko imbere y'imana cyarahanaguritse imana kera umuntu atarabona ibi bintu byabaye warizeraga ukumva yuko uyikurikiye ariko ubu hamwe n'imitima myinshi n'iki ujya kuyizera ukumva birongeye sinzi aho bigiye kubera kubona uri hamwe na wa muntu wakwiciye nawe ari gusenga imana wamwibuka ibyo yakoraga wakwibuka ibyo yagukoreye imana ikabikuvuyemo ahubwo ugiye kumutekereza ubusanzwe sinkunda kugira ibintu by'amarira bimperamo gutya gusa nkarwara umutwe ariko muri ibi bintu hari ibintu bijya bibaha iby'ina ahangaha by'icyunamo sinjya nkunda gukurikirana radiyo z'icyunamo sinjya nkunda kujya mu bintu by'ibiganiro ni rimwe gusa naje kuza kujyayo noneho kuva intambara yanabasi nibwo naningiyeyo muri kino cyunamo muri kuno kwezi nzakuza kubona ibintu bisa nk'ibyambayeho numva bintu ubwoba bintera kurira kuko nari mbonye ahantu hari i Kigali
batwikiye abana hari abana babwe ngo nibivangure b'abanyeshuri ikigo cyose bariyangira barabatwiga babatwitse rero nahise nibuka handi ntaramaho narindi ku kiriziya bituma ndira rero nibwo mperuka kurira sinzi nkunda kugira amarira cyane ntabwo byoroshye nyuma ya jenoside kugira ngo wongere gufata ubuzima busanzwe kubera ko urugero ni rwa mbere ni njye iyo uri umwana abari bakubeshejeho ntaba bakiriho kwiga biba bibaye ikibazo n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi aba ari ikibazo kubera ko aba yagakwiye kukurengera abantu niyo waba ukuza abantu baba bafashanya hagati yabo abenshi muri bo ntababa bahari nicyo kintu gitera ikibazo kandi ikindi kindi harimo nk'ababaye nk'ibimuga burundu birengeje njyewe cyane hari igihe bamwe bakurizamo ingaruka zo gupfa abandi bandujwe sida mu ntambara babafashe ku ngufu nk'abakobwa hakongiye kubona ntaranduye sida hariho umwe ati hariho uwo nzibana n'ubwandu iyo mugezeho buri gihe mpita ntekereza uko yanduye sida ko ariyo mpamvu ye nanjye uko byabambayeho nkahita numva ngize agahinda ke cyane nkahita ntekereza ku mana imana reka njye ndeka gusa wundi nkumva simwigambyeho kubera ko afite icyo kibazo ariko nkumva ko njyewe nibura imana yampaye ako gahenge ko kuba ntarahuye n'icyo kibazo isomo ry'uko nahwishiriye kugeza na n'uyu munsi njye mba numva nsa n'ukiyirimo ntabwo njya numva ishiramo ko iyo mbona hari ubwo umuntu aba afite inkovu ahantu afite ahantu bamutemye hagaragara ariko noneho kugeza uyu munsi hari n'aba njye nta n'ubwira ari inkovu mba bikiri ibisebe kuko aho narwaye icyo gihe n'ubu ndacyaharwaye cyane rwose numva binshimishije kubera ko narokotse kandi maze no kuva mu bitaro abantu barajyaga basanga umugabo wanjye akamubwira ko ntazongera no kubyara kubera ko nabaye gutyo kubera ko yakijijwe nawe arabyihanganira kugeza n'uyu munsi akaba ariwe tukina abana noneho rero n'abo bana baje kuboneka kandi baramubwiraga yuko ntaba azabyara nabyo biranshimisha naguhoraho ntiwabaho udaseka kuko ibyo ari byo byose ugira abantu mubana mukaganira mugakundana muraseka muraririmba mukishima ntabwo wahora urakaye n'ubwo buzima ntabwo wabwinjiramo ngo uzabube ugerageza kwiteramo imbaraga zo gushaka ikigushimisha nk'iki cyasetsa wenda cyane cyane nk'iki cyansetsa nk'iyo duhuye n'abandi nk'iyo mpuye n'abandi twacikanye ku icumu nka buriya twari turi kumwe n'abariya nk'uriya intambara arambonye ndabyibuka najyaga muhanagura inyo zirimo gutakara arambonye atayiwe mpita numva bishimishije nkumva biranshimishije byonyine kumubona natekerezaga cya gihe bari baramutemye inyo z'ijojoba nkahita numva kira biranshimishije kuba ariho nubwo ameze kuri adacitse akaboko nubwo kiriya gikomere kiri hariya nkavuga nti arambwira ati tuno n'utwana twanjye numva biranshimishije kuva nti wa wundi wajugaga inyo cya gihe turi hahandi aryamye yabyara yaba afite ababana nabyo nkumva bimpaye kwishima nkumva ndishimye mon rôle à mon avis c'est essayer de refaire ma vie c'est me dire que après 94 la vie n'est pas finie que je peux faire je peux éduquer mes enfants je peux me construire une maison je peux m'acheter une voiture je peux voyager abana banje njye mbabwira ibibi nakoze mu gihe cy'ubwicanyi mpereye kuko bambajije bati papayi kuki twamaze igihe tutakubona ndababwira nti bana banjye nakoze ibibi muri jenoside ari nayo mpamvu ibyo bibi ababyeyi banjye bari barabimbujije mbitekerezaho ko bambujije kujya mu bibi noneho nishyira ubutegetsi mbabwira ibibi nagiyemo byo bya jenoside noneho maje kubabwira ibibi byambayeho nagiyemo bya jenoside
niko kumfunga ahabwa ni bana banje ntimuzabe nkanje kuko naguye muri iryo kosa abana banje nabigisha Kinyarwanda baravuga ngo utaraganiriye na sekuru ntamenye cyose yasize avuze abana banje nabigisha ni umuco mwiza wo kubana n'abantu bose no gukunda abantu icyo nicyo kinini nabahanjye Ce qui est dur de dire à ses enfants, c'est leur dire comment tu as perdu les siens. Par exemple, un jour, mes enfants, quand ils étaient tout jeunes, ils m'ont dit, mais toi, tu es notre papa, mais où c'est qui ton papa, on ne l'a jamais vu. Alors là, c'est dur d'expliquer. Et tu sais comment les enfants posent beaucoup de questions. Tu lui dis, écoutez, je n'ai pas de parents, il va te dire, mais il est allé où? Tu es obligé de lui dire, il est mort. Il va te dire, il est mort de quoi? Alors, tu es obligé de lui dire il est mort du génocide. C'est quoi le génocide? Alors, tu es obligé de tout expliquer. Et là, les souvenirs reviennent. Et ton enfant, lui, il ne se rend pas compte à quel point tu souffres quand tu lui expliques ça. Mais en même temps, tu es obligé de lui dire parce qu'il faut le dire. Ntekereza kubaho mu mahoro. Nkumva yuko aho nyuze n'abambona bakambona nkuko mbambonye nkuko ndi umuntu ariko iyo bambonye iyo bandebye nabi mba nikeka genocide kuko muri njye numva genocide itazamvamo kubera ko aho mbanyuze mba mbona bameze nk'igicibwa nkifuza rero ko nakwiberaho mu mahoro ubutumwa dushobora kuba hano ukumva yuko umuntu wese ushobora twaba ubutumwa abantu bo ku isi kuba bumva ko bashobora gutanga umuntu wese yumva ko yaha amahoro mugenzi we agaha amahoro mugenzi we kandi tugaha ubutumwa abantu bo ku isi bakavuga ngo genocide yabaye mu Rwanda umuntu wese akifuza ko nta handi hantu ishobora kuba kuko turi nko mu mashuri bajyaga no muri bibiliya hari igihe bajya batubwira nk'uburyo abantu b'abayisiraheli babayeho turisoma muri bibiliya cyangwa se babitwigisha muri rujijo mvuga ko ari ibintu by'amateka bakwigisha bisanzwe ariko twe rwanda no mu rwanda twarabyiboneye neza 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 harimo n'igihe hari abayahudi bajya bakunda kuza gutanga ubuhamya hariya haruguru i Nyanza hariya mwageze muri Kicukiro bakatubwira uburyo babayeho mu buryo bwa jenoside yabo ariko jenoside yo mu rwanda yabaye mbi abayahudi baterwaga ni igihugu cyateraga ikindi ariko twebwe mu rwanda ni umuntu mwabaga uko ubona uko inosi nimeze n'urugo mwabaga muhanye imbibi umunyarwanda ku munyarwanda ugasanga niwe wishuni ariko abayahudi ikintu gitandukanye kuko bumva ngiye ku bwanjye navuga jenoside yo mu rwanda ni abanyarwanda bayikoreye abandi ntazi ubuhamya ku isi nasaba abantu bo ku isi bose ko batereranye abanyarwanda cyane cyane abo ku batutsi baricwa bicwa nabi bapfa urubozo bapfa babaye n'ubu guseka hari igi umuntu ava mu bibazo ukumva birakurenze ugasanga ugiye kumera nk'umusazi ariko noneho iyo ushyize mu mutuzo byose urabireba ukaba wabibonera igisubizo ugiye natanga ubutumwa ko ku isi hose bazarwanya umuntu wese uzahiga undi ashaka kumwica cyane cyane gukora jenoside uhiga umuntu uhiga ubwoko babirwanya bagasayidira n'abanyarwanda bahuye n'ibibazo cyane bakagerageza kumva kuko byari birenze Nta ntambara yantera ubwoba
yarinze Daniel zandinda nta ntambara yantera ubwoba no mu bibazo nta ntambara yantera ubwoba nta ntambara yantera ubwoba kuko yarinze Daniel zandinda